muri no minsi mfite ijambo rindi ku mutima n'umuryango wanjye. Imana ni nziza cyane. Oh, kurenza uko dushobora kubivuga n'amagambo yacu, ndetse kurenza n'uko dushobora kubitekereza. Umwami ni mwiza cyane. Hari abantu babizi ibyo ndi kuvuga. Hari abantu urukundo rw'Imana rwageze ku mitima. Urya hari ibintu twumvisha ku matwi, ariko hari n'ibintu twumvisha imitima. Umutima ukumva urukundo rw'Imana. Muri kubyumva nk'uko ndi kubyumva. Haleluya! Aya niyo makuru dufite muri no minsi kugeza igihe tutazi, ariko ndumva atazashira. Imana ni nziza cyane. Umwami ni mwiza cyane. Kumenya umukiza bingiriye umugisha. Isi ntabona uko nasobanura. Kumenya umukiza bimbereye umugisha. Isi ntabona uko nasobanura. Muririmbe. Urukundo rwe ndarumvise rungeze ku mutima. Ndumva imbaraga nyazo zibohora. Umutima uruzuye.
Yeah.
nkubwira akantu gatoya. Umuntu utarumva urukundo rwa Kristo abifatira umwanya ugende ujye mu ijambo ryiwe umenye urukundo rwiwe uzabohoka uzanezerwa urukundo rutagendera kubihe bidaterwa n'uko washonje bidaterwa ko wahuye n'ikindi kibazo icyo ari cyo cyose urukundo ruri original tuzinjirana mu bwami bwo mu ijuru. Haleluya! Ndamukunda, ndamukunda, yarakubabahabya, yashe gukiza batakwikiza, yashe Is it in the moment? We know.
Channel.